ubukwe bwa Meddy bwari bumeze gute bro? Ni wewe wenyine nzi wari uriyo. Ni ubukwe bwari bwiza cyane, yari experience nziza cyane ko n'ubwa mbere ndanagiye mu bukwe bw'umu artiste ngatangirana nabwo kagera kurangiye nkanaririmba tukishima. Igifunguzo twakinagiye mbe ntago nabonye wagisamye ariko basanga ari wowe cyangwa Ben gusa ntabwo ari njye, ntabwo ari ubwo ni Ben, reka munagemo. Uyu munsi King James afite Kawunga iri branded iri hanze, uyu munsi ufite supermarket. Buriya ngiye nuko nta bitankundiye neza nakuburana no kwiyera umuhinzi. Kawunga uyu munsi duhagaze gute? Abanyarwanda turagura cyangwa ni bya bintu tuvuga ngo tuzamushyigikira ntihagire n'icyo dukora? Kawunga tubaragura reka tujya tubivuga. baragura ni imodoka zidukorera iyo ziciye ahantu rwose bakabona nizo baratimuza niyo futu gure turamukunda tugomba kurya ifuye mbashimira cyane. Kawunga yawe yitwa gute, umuntu yayitandukanyiriza he n'izindi? Kawunga yanjye yitwa Ihaho. Ihaho bazahita babibona. Nabonye Aline Ruseka akora hano Mucomante mfashe uyu mwanya Mucomante na Sevani ngawe mfashe uyu mwanya nshaka kubashimira cyane, baramfashije cyane ndi muri USA. Mango 4G yakuzanye telefoni y'amatushe yitwa Keza 4G smartphone. Iyi noneho nirurangiza kuko irimo WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube n'izindi programme za Google. Ishuri ibihumbi 36 bya internet y'amezi 12 tuguhereze telefone ku buntu. Ku bindi bisobanuro wagana iduka rya Mango 4G rikwegereye cyangwa ukaduhamagara kuri 2550. Mango 4G, truly 4G network. Ni Transit Line TV, ikaze mu kiganiro cyacu. Nicaye muri GoDaddy Group cyangwa se GoDaddy Music, reka mvuge gutyo, ariko ndi kumwe n'umuvandimwe imyaka imaze kuba myinshi muri industry, still now udahwema arahari cyane, kandi nayo brand new song uyu munsi navuga ko dufite video nziza cyane. Bamwita King James muri Rwandan Music, still aracyahari kandi aracyakora umuziki we. Reka tuganireho gatoya mu myaka tumaranye muri uyu muziki, mu myaka ngiye namusanze muri uyu muziki, still aracyari muri uyu muziki, ariko turi no muri GoDaddy Music cyangwa se GoDaddy Group. Hari byinshi turi buze kuganiraho. Turaza kugaruka kuri Zana Talent. Nagiye mbona kuri t-shirt Zana Talent nibaza Zana Talent, ariko muri nge ntekereza ko ari ukuzana impano runaka. Turi kumwe uyu munsi, nagize amahirwe yo kumufatirana after session muri studio, ariko araza ko mu minota mike yatuganire kugira ngo n'abakunzi wa King James bakomeze bamenye ibyo ari gutegura ndetse na plan afite. Ikaze mu kiganiro cyacu bro. Wakoze kunyakira. Nakoze cyane. Muri studio nziza, ifite lighting nakunze, material, nubwo producer Nox mushize ku ruhande, ariko niyo yicaye hano imashini ni yarafite. Music imeze gute bro? Biragenda album irarangiye. Nice. Urabona ko turi mu touch twanyuma. So urumva ko bintu ni sawa, iminsi iri imbere urumva indirimbo zose ziraba zigenda zibagera. Album iherutse yari iriho indirimbo 12, ni album abantu bakunze. Ni album yari iriho injyana zitandukanye, ariko ni album navuga ngo yatweretse King James ko kiri King James wo muri zanjyana yakoraga n'ubu ngubu, nekereza ko utazahindura cyane. Ni album ufite experience meze gute? Iri yashize na album ifite experience zitandukanye, ariko ni ya album ubundi ya mbere nakoze simbona uburyo bwo kwironcinga. Buriya nabihagaritse, album yari inzirangira gusohoka naracinze ko covid. Sorry. Ni igihombo man. Sorry bro. I know. So uko izindi zose nazikoreraga concert, nazikorera n'ubundi buryo umuntu abikora promotion n'ibindi byose, ariko iyi yarinze nyine bigera hatabonetse uburyo bwo kubikora kubera covid. So urumva ko ni experience idasanzwe muri rusange. Ariko ku ndirimbo uko abantu bazakiriye zari nziza, za pupete zameze neza, ni indirimbo nyinshi cyane abantu barazikunze, nicyo nshimira Imana. James, umuntu avuze ngo album ntago nayilauncinze, album ntago nakoze mu buryo nashakamo promotion. Uyu munsi umuziki dukora ni business. Uyu munsi umuziki dukora nuko ugomba gukora ibintu byiza ugakuramo ibindi byiza bituma ukora ibindi byiza. Uvuga ko uyu munsi album yaguhombeye cyangwa hari ubundi buryo itaguhombeye 100%?
muri rusange birumvikana ntabwo byabura kuko hari biba byarashowe ariko wenda ntibibone uburyo bwo kugaruka ariko nanone buriya kubera gukunda umuziki n'ukuntu umuntu aba yarakoze umuziki akenshi iyo usohoye album ikintu kikunezeza umutima cyane nuko abantu bayikunda kuruta n'amafaranga umuntu aba yareba ariko kubera rwa rukundo abantu baranezerwa abantu baranezerewe abantu bari kuyiririmba ukabona indirimbo yawe bari kuyiririmba rura rukundo ruruta ibintu byose niba ariko navuga so navuga ko rero kuba abantu barayakire neza bakayikunda byanejeje umutima ko n'ubundi cya mbere si ikosa ryanjye nyine yari covid nta kosa ry'umuntu wundi nabo sibo kugira ngo wenda tube twakora icyo gitaramo navuga ko icyo gihombo gishobora kuba cyarabayemo ariko cyakuwemo n'urukundo abantu no kunezerwa kwa album urakoze cyane ikintu cyiza kubera iki King James adahinduka kubera iki King James ahora ari King James kubera iki King James ahora ari wow wundi tuzi mu ndirimbo zituje z'urukundo ariko abantu iyo bazumvishe bakazikunda ubigenza gute bro ni impano y'Imana nice ni impano y'Imana ni kwemera kugirwa inama cyane cyane kubikurikiyeho ko iyo ugiye gukora projet zikurikiye hari uburyo ushobora kuganiriza abantu murabona noneho twakora iki ibyo byose bigenda bigufasha kugira inshuti nziza zishobora kugira inama aho wateshutse bakakugarura ibintu nk'ibyo so bigatuma uguma gukomeza utekereza cyane ku murimo w'ibikurikiyeho niki gituma udahinduka tukamena King James tuzi ni King James ibyo sinakubeshya ikibitera ariko ngira ngo nyine n'ibyo byose n'ubundi nari mvuze haruguru byo gukomeza nyine kugendera mu murongo wihaye kugira intego y'umurongo wihaye kandi ukaguma kugerageza kuyigumamo kuko ariko ubu uri umuntu ushobora no gusa n'ushatse kujya ku ruhande gatoya ariko uko wakuze intego ukabona ko ushobora kongera ukayigarukamo mu murongo utuntu nk'utwo ngutwo nyine no kwiha umurongo ukabugenderamo ukavuga uti umurongo wanjye n'uyu nguyu hari ibintu bijya biba muri entertainment yacu muri industry yacu y'umuziki ugasanga abantu turi kuri pressure atabahanzi runaka bamaze gusohora indirimbo 3 enye mu mezi angahe ati kubera icyo uri adasohora indirimbo buri gihe mu buhamya mfite nuko King James adakorera kuri pressure kubera ko iyo mbonye album ni album zirimo indirimbo 12 na album izakurikiraho ndabizi neza ko izaba ifite indirimbo zirenze 10 ubwo ntekereza ko ntabwo uri mu bamwe mu bantu bakorera kuri pressure kubera iki King James adakorera kuri pressure impamvu ngewe ntakunda gukora kuri pressure nuko iyo umuntu akoreye kuri pressure kenshi ibintu bimwe birapfa ikindi nkuko nari mbivuze hari intego umuntu aba yarihaye aba yifuza kugeraho ikindi ntabwo nkora ndi kompeta n'umuntu wari wese mfite fan base yanjye mfite abakunzi banjye ndabizi ko bahari mfite ibyo bakunda nibyo mba nifuza ko hakuruta uko na kwireba cyane ngo ngendere no kuri izo pressure nyine ndabusanga ntanze ikintu kitari ku murongo neza ntatekerejeho neza ukabugiye wenda no mu bindi biri buze gutuma nabo bumirwa ko buriya biba bimeze nk'aho ari umuryango wawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi baba bifuza iterambere ryawe bifuza kukubona umeze neza rero iyo ikintu yuhungabanya gato nabo ntabwo babikunda biba bisaba kubigenda muri izo nzira ndumva ari ibyo ngibyo nicaye muri GoDaddy Group good add value niko Zizou Al Pacino yamyamye ati ujye uvuga GoDaddy ariko ubisobanure kugira ngo n'umuntu abyumve so ndavuze ni good add value ubwo ni GoDaddy Group uyu munsi navuga ko iri anda yawe kubera ko uri kumwenda na Zizou Al Pacino ariko nanone mufite plan uyu munsi iyi nzu ije gufasha iki entertainment y'u Rwanda nanjye kuvuga ngo Rwandan music ariko nsubira inyuma ho gatoya mu bwonko ndavuga entertainment wenda turaza no kuza mu muziki GoDaddy music ni ya Zizou nyine ariko ubusanzwe n'ubundi ngiye na Zizou dukunze gukorana mu buryo butandukanye bagakorana n'abandi n'abaproducer batandukanye ariko nago ndi muri Rebo ariko nabyita no gukorana ni imikoranire kandi igihe kirambye ko tumaze igihe kinini so ariko nkuko mubizi nyine Zizou Al Pacino akenshi yaje yazana izindi mpano
producer benshi twagiye tumenya baciye muri aho yabanje, so n'ubu ngubu ni igikorwa gishyashya atangiye azazanamo izindi mpano nshyashya, cyane ko iyi Go Daddy akorana yinjiye no mu bya movie n'amapublicité n'ibindi. Ntekereza ko ari igihe none agiye kuzanamo izindi mpano zitandukanye, yaba abaririmba, yaba abakina movie, yaba abagira gute, kandi turi hano kugira ngo tumusapotinge mu buryo bwose kuko nawe ntacyo batakoze ngo dusapotinge. Nice. Kuri screen wenda abantu bakurikiye interview bari kubibona, afite ifoto yawe yanditseho Zana Talent. Zana Talent mu mutwe numvise ko ari ukuzana iyindi talent, ubwo ntibazaga ni muri label ya King James ko cyambaye Zana Talent, ariko ubwo ntangiye kugenda amenyaho bikeya. Zana Talent, uyu muntu uri kubona wenda t-shirt King James yambaye Zana Talent. Zana Talent ni iki? Zana Talent ubundi ni platform, website dushobora kujyaho nayikoze mu rwego n'umushinga mushyashya, ariko nayikoze mu rwego rwo kugira ngo ntangire gufasha abartiste ariko mu bundi buryo butandukanye. Ko benshi nagiye ngira cyane abampamagara, yaba baririmba, yaba bakina ibintu byose bishoboka, comedy, abashushanya, wadufashije gutya, wagize gutya, ariko nza gusanga bitanshobokera gufasha abantu bose cyane ngo mbikunde. Niho rero haje igitekerezo cyo kuba ariko kuki ntakora ikintu kikamenyekana ko kihari n'abanyarwanda bakakimenya, ku buryo umuntu azajya yifuza kureba taranshyashya yajya yigira kuri Zana Talent akareba taranshyashya. Hazaho n'ikindi noneho cyo guhita ntekereza bitewe n'ibi bintu byose twaciyemo bya covid, navuga ariko music yacu ikeneye nanone ko tuzajya ducuruza mu buryo bwo kugira ngo dutere n'imbere. Abakenshi badusaba mwagiye hanze gukora, mwagiye Nigeria, mwagiye gukora n'abandi ba artist, aho ugasanga nabyo birasaba amafaranga, ariko ba bantu babidusaba mu by'ukuri barabikeneye cyane. Ariko ntabwo bafite uburyo bwo kuba badusapoti, ko ntabwo wabona nimero y'umu artiste wese ngo mwohererezeho ngo ngiye ngo nguzibi basi bakira basi ndagufashije. Ariko habaye hariho uburyo azi ko naza akagura igihangano cyawe, ari bo bagufashije kuba watera imbere ukazakora n'ibindi birenzeho, nibaza ko hazaba habayemo koroshya urwo rugendo rwo kugira ngo dutere imbere. Ahita hazaho rero n'icyo gitekerezo noneho cyo kugurishirizaho indirimbo, ari nayo mpamvu kuri Zana Talent album yanjye ntahandi hantu izatangira biri kuri Zana Talent, kandi kuyidownloadinga ntabwo bizaba bishoboka, ni paka umuntu wagiyemo ngomba kugura then ukumva album yose ukazareba. Rero niho ngiye kuzarebera inshuti za King James. Ubundi ahangaha ni gahunda niho uzahita uyibona neza. Aha ni gahunda. Ni platform izayimeze gute? Umuntu ashobora kuvuga ati Zana Talent ishobora kuri YouTube kudownloadinga ntabwo bizaba byemewe, ariko hari n'izindi platform wenda z'umuziki. Ni platform wenda uzagabanya mu bihe bice kugira ngo na ya album wenda turi buze kugarukaho mu minota mikeya umuntu azabashe kuyibona kuri Zana Talent. Ukuntu izabiteza Zana Talent n'ubu ngubu iriho, abantu bashobora gutangira bakajyaho bagasura bakareba ukuntu imeze, ni www.zanatalent.com. Ariko mu bihe biri imbere hazazana application yayo, abantu bayi downloading n'umuntu abayifite no muri telefone ku buryo ya album yayumvira no muri telefone. So ibice igabanyijemo rero hazaba harimo bijyanye n'ama albums, ariho abantu bazajya babasha kugura, hazaba harimo comedy, hazaba harimo category nyinshi, interviews ariko ziri exclusive zidasanzwe. N'utuntu twinshi nibaza ko abantu bazagenda babonaho, ariko cyane cyane tukazibanda nanone ku bantu bashyashya, ku bahanzi, ku bantu urabona muri rusange nk'ubu umuntu afite ikintu gishya agishyira kuri YouTube ariko YouTube ibura ni nini cyane, ni nini cyane ku buryo n'igihe ushobora gusanga umuntu afite ikintu cyiza ariko gifite nka views ebyiri, ariko hariya ni igice cyihariye cyo kujyaho umuntu agiye gushaka talent nshyashya. Umuntu azajya ajya avuga ati niba umuntu atagiye kugura album y'umu artiste cyangwa indirimbo z'umu artiste, ko nteganya no gukorana n'abandi ba artiste batandukanye, azajya agenda avuga ati reka njye kwirebera talent nshyashya. Hari abazageraho bakabona talent nshyashya bakazifasha zikazamuka. Hari n'abashoramari bashobora kujya bakavuga ati reka njye hariya ndebe bya indi James yavuga ngo ntidufasha abantu, wasanga ari umuntu, wasanga ari umuntu. Bashobora kuba ari company ikeneye abakinnyi bazakina wenda muri théâtre yabo,
bakajyaho bakareba abantu bashyashya bakabakontakta bakabafasha. Ni urubuga rutajyanye no gufasha, rujyanye no gufasha gusa artiste ku buryo byaborohera, kandi ikiza kubigeraho ntabwo bizajya bigoye. Uzajya ujyaho wowe usubmiting ibintu byawe, so hazaba hari team ibasha guhitamo ibintu, ko nanone ntabwo twashyira ibintu byose n'ukundo bahanura bitewe na tana ko igaragara, then iyo team birobanure ibishyire kuri za talent abantu basha kubireba. Reka nje hirya y'umuziki ho gatoya ngaruke ku bundi buzima bwa King James. Bwa mbere biza byatangiriye kuri Mango Supermarket, nkunda kwagurira ice cream cyangwa se kawunga za King James, kubera ko iri located i Nyamirambo, kandi Nyamirambo ni home. Ubundi hazaho kawunga, ubwo kawunga ndarenga haza mu buhinzi. Uyu munsi King James abantu bakubonye mu muziki ushize imyaka myinshi, ariko umuntu ahita yibaza ko iki King James yinjiye mu buhinzi. Uyu munsi King James afite kawunga iri branded, iri hanze. Uyu munsi ufite supermarket, bivuze ngo umuziki hari ibyo wabonye, hari ibyo wagize, ariko nanone hari ibindi watekereje gukora hanze y'umuziki. Reka duhere ku buhinzi. Ko King James yafashe umwanya akavuga ati nje ntabwo ngiye muri production, ahubwo reka mbanze ngiye mu buhinzi ho gatoya. Buriya ngiye nuko nta bitankundiye neza, nakuburana no kwirera umuhinzi. Nice. Nkunda kubona buriya n'igihe mfata umwanya nko muri weekend nkagenda ngatembera nko mu mashyamba, mu mirima, nkunda nature muri rusange. Ako noneho ngakunda kubona ibiryo biri kwera, ndabikunda cyane, kubona igitoki gishishe, kubona urunyanya rwiza, imboga nziza, ni ibintu binshimisha cyane. Ibi rero urumva ni ibintu deja nkunda cyane, ku buryo kubyinjiramo ntabwo byangoye. Ikindi ni akazi keza kabamo amafaranga ku muntu wagakoze agakunze kandi kakamuhira. Rero ni ibyo urebye byatumye ninjira cyane mu bintu bya production, ariko bijyanye n'ibintu by'ubuhinzi. Kawunga uyu munsi duhagaze gute? Abanyarwanda turagura cyangwa ni bya bintu tuvuga ngo tuzamushyigikira ntihagire n'icyo dukora? Kawunga baragura. Reka tujya tubivuga. Baragura ni imodoka zidukorera, iyo ziciye ahantu rwose bakabona nizo baratimuza n'iyo fu tugure, turamukunda, tugomba kurya ifu ye, mbashimira cyane. Uyu mwanya tuba turi kumwe, hari n'abanyarwanda bakurikiye ikiganiro, ariko buriya biba byiza no kugira ngo tubone wenda trademark ya kawunga yacu n'izina, kugira ngo abantu batazajya bajya ahantu mu makaritsiye bavuga ati ducuruza kawunga ya King James. Kawunga yawe yitwa gute? Umuntu yayitandukanyiriza he n'izindi? Kawunga yanjye yitwa Ihaho. Ihaho bazahita babibona izina ryayo nyine. Ikindi iri mu dufuka, twari twabanje gukora envelope, ariko tuza kuba tuzetse tujya ku dufuka, ariko natwo twiza tukomeyemo imbere ku buryo ifitagira ikibazo mu buryo butandukanye. Noneho yaba ari nyinshi cyane nk'ibiro 25, imbere haba harimo agashashi, ariko twemerewe kuzikoresha twebwe, katuma kayirinda kuba yagira imiti cyangwa yagira ikibazo. Mu minsi iri imbere, ariko noneho hari izindi envelope nazo tugiye gushyira ku isoko z'ibiro 2, envelope nziza cyane ku muntu udashaka kujyana kawunga nyinshi cyane, ndashaka kujyanaho nkeya, nabo bazabashe kuzibona. Ndumva ari ibyo ngibyo yitwa Ihaho. Ihaho niba ukunda King James, niba ushyigikira King James, ubwo ngubwo Ihaho urabyumva ko ni kawunga twese tugomba gutunga, ni kawunga twese tugomba ndetse no kuryaho tukumva iyo taste y'umuhanzi wacu. Uyu munsi ubona bikenewe ko umuhanzi atekereza kure y'umuziki cyangwa atekereza hirya kure, kubera ko uyu munsi ufite experience, ufite imyaka myinshi muri uyu muziki, ariko atekereje kwinjira mu buhinzi. Bivuze ngo umuziki wacu ntabwo wonyine wagutunga, hari n'ibindi ushobora gutekereza bikungikanya cyangwa se ugashyira hamwe kugira ngo ejo n'ejo bundi bigende neza. Uyu munsi ubibona gute King James? Ntabwo umuhanzi yatungwa n'umuziki gusa, ni nayo mpamvu wagiye muri industry yindi. Oya, umuziki burya watunga umuntu, umuziki watunga umuntu, ariko kwinjira mu zindi business no kugira ngo waguke cyane, ko nanone ntabwo umuntu aririmba buri munsi. Muri ya minsi utari kuririmba buryo ushaka kwiha kandi kazi nabwo ukaba uri gukora ibindi kugira ngo n'ubuzima bukomeze.
ariko unatera imbere kurushaho. Ikindi no muri birya bihe waruhutse n'imyaka iragenda abantu bagenda bakura. Iyo ukoze ibintu igihe kinini hari aho ugera ukumva ushaka no guhindura ibyo ukora kugira ngo wongere ufate n'umwanya mind yongere isubirane uzagarukana ibindi bintu bishyashya. Icyo gihe rero uba ukeneye kuba ufite ikindi kintu ukora kugira ngo kikuruhure. So nabyo ni akazi ariko kagufasha no kuruhuka. Nicyo utinya muri uyu muziki? Ikintu ntinya muri uyu muziki navuga basenikira ni igihe hashobora kuzamo nk'inzangano zidasobanutse. Njye nanga King James umwangeri iki njye numva mwanze. Ibyo byo wenda bibaho ko hari igihe umuntu akureba kumva nako gukunze, ariko nk'igihe umuntu noneho atangiye kubigira personal cyane, atangiye kubigaragaza, kubikomeza, akaguca hirya, agashaka nko kuguhemukira, numva ko ari ibyo bintu nanga mu muziki. Ntabwo birakubaho ariko? Simbizi, bishobora kuba byarambayeho ariko ntabwo baba n'imyaka bitarakubaho, ariko amahirwe yanjye ntabwo mba mbizi. Niyo umuntu ashatse gusa n'umbwe ariko buri ubona kuriya gutenamwana umutima wanjye babarira ntabyo nzi. Ntabwo nshaka ibibazo. Ukora iki kugira ngo ubane nabyo cyangwa utagirana ikibazo n'umuntu mu buzima bwawe? Ntabwo mboneka gusa. Hano umuntu burya mutabonanye cyangwa umuntu batajemo iyo icyo kintu kibahuza cyane, burya nta kibazo mugirana, mubaho mu mahoro, nawe yenda akagira akabyakira bikarangira. Dufite album nshyashya, ni album wambwiye ko dutangira ni final touch, no kureba aho bitagenda neza ukagera neza kugira ngo izajye kuri Zana Talent website twavuze. Ni album izaba itandukaniye na album ya mbere yabanje? Iyi ngiyi ni album namaze kubisobanukirwa muri rusange. Album ya karindwi burya ziba zimaze kuba nyinshi, umaze gusobanukirwa muri rusange iby'abantu bakunda, injyana bakunze muri za zindi zose. Nagiye rero njonjoramo, hariho ikinimba, hariho indirimbo zijya kumera nka comedy, urabona nka naramukunda ukuntu nari imeze, hariho yitwa Nyabugogo nayo ifite nk'utuntu tugize. Hariho ikinimba, ikinimba abantu binimba nakoze abantu bagiye babikunda, narongeye nsubira gukorana na ba bantu n'ubundi twakoranye. Hagiye hariho injyana zitandukanye, ariko nkurikije hariho n'indirimbo zituje, hariho iz'ubukwe, hariho za bintu abantu bakunze nagiye noneho mbihitamo byose ndabikombina mbishyira hamwe. So navuga ko hari umwihariko nanone. Wenda ushobora kuba warabiteguye cyangwa utarabitegura, ariko biba byiza buriya no kugira ngo abantu babimenye. Ni album ishobora kujya hanze ryari? Ubundi muri rusange uko nabiteguraga n'ubundi yagombaga kujya hanze, nanabivuze ko igomba kujya hanze muri kwa 10 tariki 10, ariko hari utuntu tumwe tukiri kunoza kugira ngo ibintu bizaze bisobanutse neza. Rero navuga ko amatariki nabaye nyigije nyuma, ariko itariki nkaba ntarayitangaza kugeza ubu, gusa mu minsi iri imbere ndaza kubitangaza, mumfashe kubimenyesha abantu. Urakoze. Mu byo uvuze ko wibutse ba bandi bakunda indirimbo z'ubukwe, ikinimba abo mwakoranye, umuntu ahita yibaza abafana bawe, abakunzi bawe ubafata gute, ubaha agaciro gute iyo uri gutegura album nk'iyo ngiyo, uri gutegura igikorwa nk'icyo ngicyo? Ibomba ngiye gukorera album, rero biba byiza iyo usubije amaso inyuma ukanaganira n'abantu, none ukuvuga uti ni iki nabakorera noneho ubu ngubu. So kugeza kuri album ya karindwi ari naho haje icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo noneho hari ibintu bakunze muri rusange, dusubire inyuma tujye tubirobanuramo. Bakunda Zuki, ikoze Zuki igenda neza, iyi album igomba kubiriho Zuki mukavivuga kuko ati iyi ngiyi igomba kujyaho. Bakunda indirimbo z'urukundo ariko zirimo amagambo meza, zishobora gufasha famille cyangwa zishobora gufasha umuntu uri gukundana n'undi kumusobanurira urukundo amukunda, kuko ati ubudahwema cyangwa n'utundi turiho. Ubukwe, mu bukwe byagenda gute, umugeni ari gusohoka cyangwa umugeni handi babageze bishimye n'iki wabaririmbira, icyo nacyo kikakorwa.
bari n'abakunda kubyina twabakorera icyo kigakorwa hari donc urumva ko ni indirimbo nubwo ziba ari izanjye ariko muri rusange nezezwa nuko zibizabo kugira ngo nyine numve ko ibyo nabakoreye babyishimiye urumva rero mbatekerezaho cyane kuruta uko najya gukora ntekereza ngo reka niyandikire gusa biranzana ku gaciro k'umufana ku muhanzi cyangwa se k'umukunzi ku muhanzi we ni agaciro wowe ubona gute ni agaciro wenda wasobanura gute urebye umuhanzi nyine agirwa n'abakunzi n'abafana be rero agaciro kabo ni kariyeri yawe niba ariko nabyita ni nk'uko imodoka itagenda idafite essence donc mu gihe bo bahari neza bahari nta muntu waguhungabanya nta n'ikintu niyo abantu bakora iki abantu bawe bahari bavuga bati ni umuntu wacu uri safe so urumva nibo kariyeri yawe muri rusange akabazo ngiye kuzana ngize amahirwe yuko ngufite ubukwe bwa Meddy bwari bumeze gute bro ni wewe wenyine nzi wari uriyo bitavuze ngo Meddy abandi bose yarabanze ariko buri hari impamvu James yarariyo kandi narabikunze cyane umwe mu bahanzi mwatangiranye kariyeri umwe mu bahanzi mukora navuga ngo wenda style ijya kuba kimwe umwe mu bahanzi mumaranye igihe kinini muri Rwandan music n'ubukwe bwari bumeze gute n'ubukwe bwari bwiza cyane yari experience nziza cyane ko n'ubwa mbere ndanagiye mu bukwe bw'umu artiste ngatangirana nabwo urangiye nkanaririmba tukishima byari byiza tubavuye muri dote ugatangira byose no gutwikurura umva rero yari experience nziza kandi ubukwe buteguye neza ibintu byose biri ku murongo abantu bamaze igihe bakundana inshuti zabo zose ziri hafi famiye byari ibintu byiza cyane muri rusange byagutera ishyari ryiza urakoze cyane igifunguzo twakinagiye mbe ntabwo nabonye uwagisamye ariko basanga ari wowe cyangwa Ben gusa ntabwo ari njye ntabwo ari ubwo ni Ben reka munagemo nice mbibona narishimye ntabwo nishimye ko ari ubukwe bwa Meddy cyane uko ni ngombwa mu buzima umuntu agira umunsi agahitamo agafata icyemezo ni ibintu biri normal ntabwo ari ibintu wenda umuntu yavuga ngo ntabwo byari bisanzwe byari byiza ubukwe bwiza ariko hari ikintu byakuyeho wenda bandi ushobora gusanga baratekerezaga rimwe na rimwe tubona umuhanzi asohoye indirimbo n'undi agasohora indirimbo twebwe inyuma behind mu bafana cyangwa se no muri media hari igihe dushaka guhanganisha amazina bitewe n'ibikorwa uyu munsi nkavuga ngo King James ariko buriya mubona ibyo akora ameze nka Meddy cyangwa Meddy wowe ibyo akora ameze nka King James byatumye ntekereza ngo ba bantu dushobora kuba tuhanganisha bo bashobora kuba bafite undi mubano twe tutazi ariko byatanze message nziza mu busanzwe ubuzima bwawe na Meddy n'ubuzima bumeze gute ni ubuzima bw'ubushuti ni inshuti kandi kuva na kera nyine n'ibyo byose tugitangira ntabwo nk'uko wari ubivuze abantu bo bashobora gutekereza ibindi bitandukanye ariko nta kintu kigeze kiza hagati yacu twamye turi inshuti kugeza n'uyu munsi ikindi navuga abantu barakura abantu bagomba no kubibona muri iyo image abantu barakura ibintu bigahinduka ku buryo n'ababa batekereza wenda ko bakavuga ati ko bari abartiste ko abantu kenshi babitekereza ko babivuga kubera ko baba batanababonana cyane cyangwa batabona ahantu hamwe dufata conclusion zacu yego ariko muri rusange twebwe nk'iriya generation yacu rwose nta bibazo tujya tugirana buryo nta shyari no envy nta bintu birebire urakoze cyane n'ubuhe butumwa aho abanyarwanda bagukurikiye n'ubuhe butumwa aho abakurikiye Transline TV ubutumwa nabaha ni ubutumwa bwo kubabwira ko album nyinije cyane ko ari cyo nshaka gufokasingaho cyane album iraje nzayigurisha kuri Zana Talent abantu batangira banajyeho barebe ababishobora tuzaba dufiteho gospel gospel zabiriho ariko ubo tuzakora nawe biracyari nuko bizakorwa ngomba mbarije n'abantu bari muri gospel gospel na album yanjye ntabwo ushaka kubura indirimbo urakoze cyane
so nababwira rero bizaba ari 5,000 gusa ubwo n'amadolari 5 cyangwa amayerane n'ibindi. Nagerageje kugira ngo umuntu wese yose hamugeraho yose za ndirimbo zose album yose n'amavideo ayabona koreye muri Amerika nakoreye mu Rwanda, ariko bikazagenda bisohoka mu buryo butandukanye, ariko still wishyuye amafaranga byose akazabigiraho access. Kandi nagereje kureba uburyo akenshi kuri izi nuza twishyuza amakarte cyangwa ibindi, ariko nagereje kugira ngo na wa muntu uri kutureba uyu munsi ari Cyangugu ari hehe ifite momo ye ifite mobile money ye cyangwa ifite Airtel money abashe kwishyura, ufite carte uri mu Rwanda cyangwa ari hanze abashe kwishyura, donc abashe gusapotinga iyi album. Navuga ko ari ibyo nababwira mu ncamake, ndumva ari n'ibyo nababwira. Take 5 gusa mbere yo kugira ngo turangize ikiganiro, nabonye Aline Ruseka akora hano Mucomante mfashe uyu mwanya Mucomante na Sevani mwawe mfashe uyu mwanya nshaka kubashimira cyane, baramfashije cyane ndi muri USA. Ntacyo rwose batamfashije cyane Mucomante nyine, yaba ni Yuda Wema yaradufashije cyane, ndetse we na Kevin nyine fiancé we still hari video mfite barimo, baradufashije bishoboka byose, so ndamushimiye cyane, mbonye umwanya wo kumushimira. Ndumva ari ibyo ngibyo. Mu nyuma nta nubwo byigeze kutagenda neza cyane mu bihe bya covid, ariko Imana ishimwe ko wa muntu nashimiye mwari muri kumwe, ariko nyuma yaho byagenze neza cyane. Take 5 bro, Imana ikomeze iguteza imbere. Nishimira kariyeri, nishimira iterambere, icyo kintu kinshimisha umunsi kundi kubona abantu tuziranye, abantu dukorana, abantu tubana muri uru ruganda umunsi kundi dutera imbere. Imana ikomeze dufasha dukomeze dutera imbere. Video tuyitegereze irimo Mucomante cyane. Okay, so ubwo ngubwo bakunda Mucomante, be ready for that kuri album ya King James. Ni Transit Line TV, reka ngushimire wafashe umwanya ugakurikira ikiganiro cyacu. Ni album ushobora kuzabona ni kuri wa3.zanatalent.com. Ubwo ngubwo warangiza ukagira icyo nawe utanga n'amadolari 5 niko twavuze. Amadolari 5 nimara kujyaho ubwo ngubwo nawe ushobora kuzayibona. So akadomo ni wa3.zanatalent.com, warangiza ukagira amahirwe yo gutunga album ya King James mu minsi iri imbere izajya hanze. Transit Line TV, Njende Lucky, and then we sign out.